kandi nubundi itandukaniro nuko nubundi kubaga gwabaga guzuye amafi yabaga makeye ariko bunoho yari menshi birenze urugero ariko wa 2021 nzeru y'umwaka nibwo kumugezi wa mukungu uherereye ku rugabano rwa Gakenye na Nyabihu ku nkombe z'uyu mugezi abahaturiye bahabonaga amafi yari yapfuye maze suku yatoragura biva inyuma bidatinze ku wa 2022 nzeri nibwo Minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi yasohoye itangazo ribuza abaturage bo mu turere twa Nyabihu na Gakenye ndetse na Musanze kutarya aya mafi yapfuye ari kuboneka mu mugezi wa mukungu. Kuri ubu radio na televiziyo Flash twasuye abatuye ku nkengero z'umugezi wa Mukungwa bo mu turere twa Gakenye na Nyabihu. Bamwe muri aba baturage batubwiye ko aya mafi bayariye ngo kandi ntacyo yabatwaye ngo bityo n'ayandi yazaba. Bizo twari twashigaje baravuze ngo baramanza bareba ngo bazifite baberetse kuzirya ariko njewe naziriye kuko nayo nayiriyeho ntacyo nabaye nta n'ubugwayi mfite. Kugeza ubu twashatse impamvu twarayibuze tubona ari nk'amano Imana yatwihereye kuko ntituramenye impamvu kandi no n'amafi twariye turumva nta ngaruka byari byatugiraho. Kugeza ubu amafi twariye twumvaga ryoshe ntacyo wabaye twose abaturanyi bose baziriyeho nta muntu utaraziriye imwe barazokeje izindi barateka ejo ari nzima ho nayo irya rwose. Tukigera ku nkengero z'uyu mugezi wa Mukungwa twasanze nta yandi mafari kuza. Gusa bamwe mu baturiye ku nkengero z'uyu mugezi ndetse n'abahahinga batubwiye ko ku nkengero z'uyu mugezi ngo hari kubyukira abantu benshi ngo bari kuza kureba niba nta yandi mafi yaba yajemo kugira ngo babashe kuba bayafata. Gusa bamwe muri aba baturage baravuga ko ibi bitari bisanzwe bakifuza ko hakorwa ubushakashatsi bwimbitse ku bijyanye n'iki kibazo. Ubundi ikibazo yazaga mu mwuzure uruzi rwuzuye izi kibazo cy'izofi kangari zaje ari nyinshi kandi zapfuye. Izofi rero kwewe ikifuzo dufite twagize ubwoba nk'uko bapima bakareba icyabiteye. Mwadukurikiranira impamvu yateje impanuka z'ayo mafi none murikaribuze kuzaza bidutangariza. Sa ikifuzo nuko wenda bakomeza kudukorera ubushakashatsi tukamenya icyateye izi impamvu yuko nubundi nubwo twariye amafi tukabona ni menshi birakabije ariko dufite impungenge yuko wenda hari igihe abantu bafite ubushobozi bajaga baja mu ruzi bagafata amafi dufite impungenge wenda ko mu ruzi ashobora kuba nta mafi yasigayemo. Reka tubibutse ko iki kibazo kikimara kuba hahise hasohoka itangazo rya Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi rirebana n'iki kibazo cy'aya mafi yagaragaye mu mugezi wa Mukungwa yapfuye. Ngo mu gihe hagikurikiranwa ibijyanye n'iki kibazo Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi ashingiye ku itegeko nomero 58 karongo ryo mu 2008 ry'uburobyi mu Rwanda mu ngingo yaryo ya 11 Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi muri iri tangazo yasabye abakora uburobyi kutaroba amafi bakoresheje ibintu byose bihumanya bigamije kuyobya ubwenge bw'amafi kuyananiza cyangwa kuyica. Muri iri tangazo yanibukije abantu kwirinda kujugunya imyanda inyuranye mu nzuzi ndetse no kubuza abaturage bose kutarya aya mafi yifishije. Umuhoza Honore Flash FM Umuhoza Honore Flash TV mu turere twa Nyabihu na Gakenye.